kugeraho rero birakomeza bijya mu Amerika, Amerika y'Amajyaruguru, muri Canada, Iburayi biraza bigera muri za Kenya, muri za 78 urumva ni kera. Aho bivintu urashaka harwandika kafata ari goma yayifata ari bukavu yayifata ari gisangani yayifata. Aho nose bivintu yasanga buzako buzakwiruka. Ibi twibaza n'abasirikare babyibaza. Dukora iki hano madimba turya amabombe ya leta. Ngo la protection de population civile et la réponse à l'immense besoin en dépannine ngo Yes twongeye kuba ikaze nako tubifuriza kugira isabato nziza abadivantiste mwese w'umunsi wa karindwi nifuriza isabato nziza abayizera kandi weekend nziza kuba no bose bari bayirimo hari batajya bakora weekend kabisa bakavuga bati twegwe umunsi uno kuruhuka abakozi ba leta ariko za private sectors uzangazo weekend boss aho gati ngwe no shaka gukora David wenda gusuje buramutse gute wowe ndamutse neza ndashima imana ubona uri umwe mu bakora za private sectors utagira uruhuka weekend ndaruhuka nuko akazi kanyine katabinyemerera ariko ndaruhuka nese ubundi ubundi ndahinga isusu uri mu kazi nta babirenza uwo ari kuburyamye cyangwa se uruhutse cyangira umwanya uhagije wo gukora izakuru umukozi wa leta ngira umwanya uhagije wo gukora ibyo pe eh ndamuntu baruhuka cyane mu buzima reka hanyuma se bimeze bite muri wa mugi wa bakapo hamwe nakubwiye najya nkunda kumenyera cyane hariya se hariya ikintu umuntu yavuga nuko mu minsi iri imbere hazaba hari ubusirimu bushingiye ku iterambere umujyi wa Kigali urimo kuhegereza kuko buriya Nyamirambo wayivuga kwinshi ariko isa nkaho igira ibihande nka bitatu by'ingenzi ibihe buriya Gitega umurenge wa Gitega uretse wenda uri mu cyahafi no mu gakinjiro ayo kugenda wigira imbere nko guhera kuri za meteo abantu bahazi n'ahari umurenge wa Gitega uwo watangiye kwitwa Nyamirambo iyo side rero ushyizemo Nyamirambo biryogo na Nyamirambo ya Nyamirambo izo zaragweza amenyo kuzamuka hejuru za stade nayo hose ni ibihande wabafata yuko bisanzwe byo biteye imbere byo mvuze nyuma ariko umujyi wa Kigali urimo gushaka kubaka icyahafi nicyo twakwita Gitega cyose ku rwego ruteye imbere ukuri pe nukuvuga ngo rero niba nka bazarwampara zasubiwemo mu mushinga bitaga ngira ngo niba World Bank yakangahe naho abangaba bakaba barimo uyu mu mujyi wa Kigali kurimo ufugurura guhera hano hahoze gereza no kwa Richard Kanti gukomeza bahubaka neza amazi agezweho abanza buriya hari abantu bazifuza kuza Nyamirambo bakandi batarabikoreye training hari amazu nabonye bari kubaka aho ngaho niba ari munsi ya cyafi niba ariho wita niyo proje nyine izakomeza ikagira iyo ngiyo ikakomeza ni Nyamirambo rwose bari kubaka amazu ya ameze nk'ama hostel twabita nka hostels cyangwa se ngo namwe bagene babantu bazava mu Buraya mu Bwongereza zabanze ari foreign one kera ariko ubu ni amagorofa maremare iyo gucumbikamo kandi urabizi imijyi iteye imbere igende yimuka iva mu miturire ya single residence aho umuntu atura wenyine ijya mu miturire y'abantu benshi mu gihe n'ubundi habasanzwe baturanye batuye gutyo ariko umwe yiwatse ukundi yubatse ukwe uriya mushinga ni muremure rero wewe uzabaze Macrodine akubwiraho byinshi umuvugizi w'umujyi wa Kigali Macrodine ariko uko byagenda kose abantu bazifuza gutura Nyamirambo Macrodine umwe twashangaza siwe umuvugizi w'umujyi wa Kigali se hari abantu bazifuza gutura Nyamirambo barahishyizemo nabi kera batakihabonye abantu babyibajijeho ngo umuntu nkuri yango ngo nabari kuvugira umujyi ngazanyuzamo atangiye igisha urubyiruko bya bindi bishobotse ko mu mujyi wa Kigali afite n'inshingano z'intuzo harimo na component y'urubyiruko era content ubona era ko tubona ifasha cyane cyangwa ahubwo niruka ntabwo nyikurikira completely ntabwo nyikurikira ariko nzi ko yigisha urubyiruko ibintu by'urubyiruko umuntu w'umuzabitsi na babyita santé de la reproduction ntabwo no bizwi n'abantu benshi ariko handi byiteye imbere afurika nta afurika kubera hari ibyo bita tabu bakabyita ko ibintu bitavugirwa mu ruhame birahasa ariko nko mu mateleviziyo nyamana y'i Burayi na Amerika niyo mpamvu ese kuki mutajya mwibaza ikibazo kivuga ngo izinda bita ko zitateganyijwe kuki atari kesi y'abanyaburayi kuki mbega ibyo icyo ni ikibazo bafite muri sosiyete ntabwo ari abantu se ntibashyuha nk'abandi uburyo bisobanuramo numvisha bugaritse
ntago bugayitse rwose jewe ane giye mfungo kuri linkiye icyo wumvise kigayitse niki eh icyo wumvise kigayitse niki aya sobanura ngumva nyine ntago ibintu nk'abana babyumva koko none se none se imbere muri estate yini bari kindi kwiga muri premier bari kwigisha ngo muri P6 se batangira kwiga bya reproduction nyine bari kwigishaga bavuga ngo iki kugeza ko bitwigisha turi abana twumvaga na byiza ko ntano wasibaga iyo soko bakoreshaga ariko bakoresha imvugo ziyubashye wapi ariko hari abarerura oya hari ibintu ntano kwumva niba umuntu avuga igitsina mwizina undakaba ajya akora ama campaign n'ubyiruko kabisa wenda bigishiza aho ngaho ariko sibyo bitwaye iki social media ubu urazana urbanization ngikumara iki abivuze mu cyongereza wabikoresha ninga akoresheje the same Nuzo muri France wabikoresha ni. Twegera makuru. Oya. Twegera makuru. Ururimi rw'ikinyarwanda rugomba guhaba agaciro. Urumva? Ururimi rw'ikinyarwanda. Tujye turuha agaciro ururimi rwacu. Gusa kandi umuryango mugari dufite ntuvize undimi z'amahanga. Urumva? Ikintu n'ikivugwa mu mwanya wacyo rero ntabugera iki ntabwo mukurikirana na Claudine. Ndumva ntakurikirana n'imbuga nkoranyambagaze. Ariko suko nyobewe context y'ibyo yigishamo. Kuko sinabuzaho nahuriye nayo. Cyangwa niki niki ibintu nkibyo nanye nuko nguko umuntu ari gusukoringa akaba kaguye kuri za Instagram ariko ukaya ko ukumva rwose ari kubivuga yarenganye ntaya hari ibyo bazamura kuri Twitter ngaribwo ngirimo gushakisha ngo bavuge iki niki ngo bigishe ibintu bidakwiye wahari ibintu bavuze ugasanga uretse ko birimo ikinyarwanda uwo igisugire kudashaka kumva nta nibirenze baba bavuze hako se kuvuga ibintu amazina yabyo bitwaye ngaho ngo ko twigira mu makuru ingingo zigenze nuko tujye kuganira wari kare ibintu byabaye ibindi wari kare ndakubwiza kuri David wari kare ukubita no ngo bari kumanuka bashaka kwerekeza aho bita za mpinga noneho muri masisi nayo icyo cy'amasisi bazi ko bihana imbibi naho umuriro uri kwaka aba wazende bari kuvuga bate turahisubiza mu veto navuga ati natureka tubakubite imirwano yabaye imirwano ngaye nguko rero turaje tuvuge ku mutekano mu cyagoma turaje tuvuge kuri kubya Rwanda tuzo kureba Rwanda byaho bizarangira ryari turaje tuvuge kandi kubijyanye umunsi tariki 26 harabura iminsi 3 nyine ngo abanyarwanda n'abarundi bahure mu biganiro oya inama ya Rwanda yabiri n'umunsi ku 26 habyo nari nibukaga ariko nyine yewe kinyishishikaje no guhuza Rwanda no Burundi sibyo bigeze kwemerera muri Tanzania no kuri pe kureka tuzarebe amata byaramavuta yego rero twaje tunavuge ku byafaci faci komeje kwibasira Rwanda sinzi impamvu rwose dasosa rero ibyo byose kugira ngo tubibanemo nuko mwako subscribe ku bantu batarayikora ariko mwayikoze tubashimire cyane gusa mbere yo kwinjira mu kigarasha kugira ngo tugane kwa kantu David sha tuganire ku kantu k'abantu babana n'ubumuga bafite ubumuga abagikoresha iyo mvugo ngo abantu babana n'ubumuga waje gusanga buryo umuntu abana n'ikintu akunda ahubwo ku bantu bafite ubumuga nukubera iki kuki abantu bafite ubumuga kenshi muri societe bafatwa nabi cyangwa se kuki abantu bafite ubumuga badahabwa agaciro muri societe ubona biterwa n'iki David biterwa n'iki nta bushakashatsi nabikoreye kwanza ibyo navuga bya baramaranga mutima yange nuko mbona ibintu ariko bishobora kugukomoka ku buryo ki iyo mobilisation nk'ababifite mu nshingano batigeze bigisha abantu dufate nk'urugero umuntu akuvuga ko umuntu ufite urwaye iyi ndwara bita igicuri akavuga ngo niba umufasha umugeze iruhande ngo ntangara kikwandusa ngo naguhumekera ngo biragenda gute nagusurira ibyo simbize ngo nasura ngo gukinuka mu gihe rero ngo kavuga ngo mu gihe nawe ngo witawandura mu gihe mu bihugu biteye imbere utuntu nk'utwo bagira nk'amashene bagira ikindi cyigisha ibintu nk'ibyo bakavuga ngo bo byukuri kurwara epilepsi niki igicuri niki igicuri ni nk'uko uzi uko wabucanye televiziyo aho ngaho waca na televiziyo umuriro ukaburaho gato ya televiziyo itizima yamara kuzima umuriro wahita ugaruka ikongera gusa nk'itangiye ibiganiro bushya urumva
igicuri rero ni ibura rya ryamaraso na oxygene ibibuze mu gace kamwe kageza ubwonko cyaje ariko bigeta kuko bigira ibice bitandukanye haricyo bite prime petit mal na prime grand mal petit mal yo n'ufi yose ngo bayigira kubyo wasanga ugiye gicuri utabize akantu kama segunda nawe ubwo ukaje ugukibaye ariko kabaye urimo gukata kose y'imodoka kuri 180 yakutwara urumva naho za gramari zindi tusanga tubona nyine abantu baza bagatabara n'umuntu akagira gute mbivugiye iki rero uramutse wigisha abantu ko ariyo fenomeni iba yabaye amaraso asanzwe agenda mu mubiri mu muntu ubudahagarara uko agenda niko agera ku bwonko cyane cyane ko ku bantu bazi iby'ubuganga burya icyo twita extremite z'uko umuntu ateye extremite no kuvuga ngo aho amaraso agenda agera akagaruka mu mitsi ntago ntago ndubitireho cyane kuko circulation ya maraso ni nzira ndende ariko dufata urugero hari uwo uri ku kiganza kimeze iyo amaraso ageza aha abageze nkageze aho umuhandu urangiriye ahita akora kontura agaruka mu mano naho bujya bakubita yihuta ahagera nananiwe kuko ni kure y'umutima ariko ahita agaruka gusukurwa mu bwonko naho no kuyemeze rero kuri side y'ubwonko naho ni extremite yo hejuru kandi ko umuntu ahagaze umenye ko buje kuma umutima pumping umanura amaraso mu birenge sizo mbara gukoresha ujyana mu hejuru haraterera nyine ni ibintu nagomba kumva ariko niba hariho ibyo twakwita nk'amamite ibintu abantu bacuze bagashyiraho ngaho abantu bafite ubuganyi bazakomeza bahohoterwe kuko ntangisho society ifite genda shaho tujye mu society ukuntu babinuba n'icyo ngicyo kunena umva ugasoma ntagahabwe gaciro ugasanga safata nk'umuntu umuntu usanzwe ndaguha urugero ejo wundi navuye ahanganye n'ikimironko ngiye mu mujyi mfata moto mfashe moto ugomba nda tugeza hano ya kwa Rwahama ntabwo hari muri zebra crossing tugeze kwa Rwahama umuntu ufite ubumuga nyine arambuka ubona ko akeneye kwambuka n'umutare warantwaye ngo urebe ukuntu kigenda gahoro ngo umuntu yakigonga ngo umuntu ngo agonze umuntu ugasanga ngo polisi ngo igiye gufunga umuntu ndavuga ni se moto ntabwo rero ari zo mbaraga ze uburyo ari kwambukamo nureba ko ari zo mbaraga ze nyine aribwo buryo bwe nyine yambuka ngo ni se ngo nagara katari muri zebra crossing ngo basi ngo ari muri zebra crossing ngo nahagara ngo ariko atari muri zebra crossing ngo nje vuba ngo namugonga pe ngo urebe ukuntu ngo agenda gahoro mwihorere nahise mubwira ati mota nawe atwaye moto ni suri kuri moto uko ngo ukuvuze niko yahise mubwira ni suri kuri moto ntarigeje wowe nawe uzaba kugenda mu kagare ngo aye ngiye ukise ngo bro ngo ngiye ngo ndavuga ati parika ku ruhande araparika ubwo twa tugeze nka hano ijya kwa Rwamafi na stade ubona namwishyura akakomeza ahandi niko byagenze ntabwo yantwara umuntu umeze gutya parika ku ruhande kuse umuntu ubwo kwa Kimironko nkubuye kugeza hano kwa Rwahama nangaye ati meza thanks ndamuha atacya thanks angaye igendere wamukozeho ariko waramugisha ariko waramutuye n'umwako umwako w'iki ntese ubu urumva atazagenda arihungabana nawe ubona umumugaje uwo mutwe icyo nashaka kugira ngo mwigishe ntabwo yari akwiye kuvuga amagambo hejuru y'uwo muntu uko yambukaga ni izo mbaraga ze ntabwo we kujya utamwubaha ugende ku mubiri we uko umeze ahubwo njyewe kumwishyura ni ryo kosa wakoze nanamufunga ntabwo ndi umupolisi byose hari ibirenze none David ikibazo nshaka kubaza ariko ni ukuntu kimwe wavugaga unajyanye ayo makuru n'uwo mupolisi yashyiriye wasanga atayitaho n'undi kuko leta yagiye ihagurukira inzego zitandukanye harimo n'abamugaye mu buryo bwo mu mutwe ishyira abantu muri serivisi ku bigo nderabuzima n'ahandi hose bigenze gute nako tukavugeho yo basakuje ndetse ku buryo basakuzaga leta ikibwira ko ari ukwishakira imirimo kuko barangiza kaminuza bakabura akazi leta ntibona icyo bagiye gukemura reka tujye tuvugisha ukuri tukabeshyane sinakoraga muri sante iyo kompanyi ni uko yazaga buri gihe ese ko twarangije muri mental health n'umuduha akazi harimo n'abapsikologi burya baratandukanye bombi nubwo bahurira kuri kesi zijya gusa ukabona abantu bibwira ko kuba kuko uvuye muri kaminuza urimo kubona wakoze igitabo cy'ibyo wakemura n'ibyo bakwigishije burya uhura nabyo ukahita uvuga uti aha ni ahakora akazi ariko se ntibahabwaga akazi bisa nk'aho ari ukwikiza induru yabo ubwo urumva nanone ikibazo gihari tujye mu nyubako ubwo uri muri uwo motari abantu bashyira ahantu ho kunyuza nk'utugare ku nyubako zabo ko kwikiza leta kuko bazi yuko niza bazahangana ntabwo birajya mu mitekerereze yabo iyo bagiye gusaba akazi
mu ma interview barabatoteza ano ku murongo wa telefone twakiriye chairman wa Special Olympic reka tumubaze byinshi ku ino ngingo bwana chairman mwaramutse neza mwaramukanye mahoro na mahoro emi yego yego hano ni kuri Maris TV tu live twa turi kuvuga ku ngingo y'abantu bafite ubumuga muri societe akesha na kesha usanga barabasuzugura usanga nago bahabwa agaciro usanga barabanena nibafata mbese nk'abantu bagaciro gusa none kurundi ruhande ndabizi neza kare ababisobanukiwe bitewe n'uruhare babona bagira muri societe by'umwihariko ndifuza kujya tuganira kuri ino ngingo ariko tuze no gukomoza kubijyanye na Special Olympic ni mikino hari yibanda ku bafite ubumuga nabyo maze kudusobanura Special Olympic mu magambo maremare yibanda ku biki tubahaye ikaze yego yego murakoze kandi ndabashimiye kuri iyo ngingo muteruye rwose ni ngingo nziza kuganira ku bafite ubumuga ndetse ukifuza ko nagira icyo mbivugaho ubundi nk'uko wari ubivuze Special Olympics mu buryo burambuye ni umuryango ushinzwe cyangwa se watangijwe kubwo kugira ngo ushobore gufasha kugarura abateshejwe agaciro n'imiryango yabo cyangwa se na sosiyete ku buryo batabaye agaciro nk'uko wari ubivuze bakabaha akato bakabaha amahirwe angana n'ay'abandi bana mu muryango cyangwa abandi bantu abavukanye bituma rero uvuka uvukira mu muryango wahoze ayobora igihugu cya Amerika witwa John F. Kennedy kubera ko mushiki we yari afite ubwo bumuga we bwari ubumuga bwo mu mutwe yego hanyuma noneho uburyo bamufashe rero uburyo batamuhaye agaciro nk'abandi bana baza kuvamo mukuru we witwa Eunice Shriver aravuga ati ntabwo rwose twatuma uyu mwana muvandimwe wacu aheranwa n'agahinda agira ari mu byumba mu cyumba bamukingiranye ndetse n'ubundi bakanamuzirika na ya masheni iminyururu kugira ngo ntasohoke ibyo rero kenshi nk'umuryango cyangwa se ababyeyi babigirira kugira ngo bamurinde atasohoka kuko afite ubumuga bwo mu mutwe wenda akaba yahutazwa akaba yahura n'ikibazo gikomeye cy'ubuzima bwe none bakavuga bati reka tumurekere aha ngaha mu nzu ariko bakongeraho noneho no kuvuga ngo no kunavuga yuko tunamufite mu rugo ari ikibazo nabyo ukumva ko bakumva ko bisebetse nabo nabyo bakumva yuko ari ikibazo bisebetse bita uwabyumva wese yasa naho abagaye bituma rero kenshi n'umufite atavuga yuko afite n'umwana mu mubare w'abana ugasanga ntabwo bamuhaye agaciro uwo mukobwa rero mukuru we Eunice Shriver aravuga ati nta kundi reka atekereza akantu keza gato aravuga ati reka noneho nk'uko mbona abandi bose bidagadura bagiye mu mikino buriya uwakora akantu kameze nko gukina noneho tukamuzana tukamuha umupira ntitwabona uko bimeze bahita ako kanya bashaka umupira baramuzana ajya hanze arishima abona izuba abona abantu benshi batumaho n'abandi baturanye bari bafite abana bangana na bameze nka we bati nimuze duhe nababona ikintu abana bakine tubashyira ahantu muri yadi muri jaride zabo abana barirukanka barakina abana barishima ufashe umupira uwuhaye undi kwa kundi mbese babona yuko umupira uryohera buri wese uwureba babona yuko n'ababyeyi n'abavandimwe baje bazanye abo bana uko nabo bishimiye kubona abana babo bakina biheraho rero birakomeza bijya mu Amerika y'amajyaruguru muri Canada i Burayi biraza bigera muri za Kenya muri za 78 urumva ni kera twebwe ngira ngo mu Rwanda byaje muri 2003 nibwo twakiriye nyine Special Olympics Special Olympics rero nuko yatangiye igamije kugira ngo ikure mu bwigunge n'ihezwa ryari rikomeye cyane ryakorerwaga abavukanye ubumuga bwo mu mutwe kugira ngo nabo bisange muri sosiyete bibone nk'abantu nk'abandi ndetse biza kugaragara yuko muri bo ari abanyempano zikomeye
zigitangaza kuko burya iyo umuntu tamuhaye amahirwe yo kugaragaza icyo afite ntabwo ushobora kumenya nubundi ikimurimo. Ibyo rero byatumye mu byukuri uyu munsi Special Olympics ni imikino ikomeye ku isi, ni imikino ihuza noneho ubu ngubu si abafite ubumuga bwo mu mutwe gusa ahubwo n'abatabufite. Ikindi kandi ntabwo ikina imikino yabo yihariye, ahubwo imikino yose Olympic isanzwe uzi wumva ikina ni nayo Special Olympics ikina. Yego, hanyuma ikongeraho indi mikino y'umwihariko kuri ba bandi baba badashoboye wenda nko kwiruka, nko kusimbuka, nko gutwara amagare, nko kugira gute, ikagira indi mikino y'umwihariko. Icyo rero akaba ari cyo gituma yitwa Special Olympics. Bwana Chairman, by'umwihariko nashaka kugira ngo tuganire ku ruhare n'umusaruro. Ese nk'iyo bagiye muri iyo mikino batwara ibikombe se cyangwa hari ubundi buryo badomina ku rwego rushimishije? Mu Rwanda rwari rwatwara nk'igikombe cya Special Olympic cyangwa se hajya aba amashampiyona mpuzamahanga? Musobanure ku iyo ngingo twumve noneho n'uruhare bagira ku kubaka igihugu. Urakoze cyane. U Rwanda rwose ngira ngo ruri mu bihugu bya mbere byiza bigira performance cyangwa se biseruka neza muri iyo mikino. Icya mbere tugira imikino isanzwe mu gihugu, icya kabiri tukagira n'imikino iyo bita World Games, imikino y'isi. U Rwanda rero kenshi ruraseruka cyane kandi rugaseruka ku buryo dushimira abafatanyabikorwa bacu, kuko nka Minisiteri ya Siporo usanga kenshi tubijyanamo kugira ngo turebe yuko u Rwanda narwo rwahagararirwa. Kandi muri uko guseruka ni rwo rwa mbere rutwara n'abakinnyi benshi. Ariko icy'ingenzi kuri icyo warubajije ni uburyo bitwara muri iyo mikino, kuko nta gihe baza bagarutse mu gihugu badafite imidari ya zahabu. Nibo ndakubwiza ukuri, nibo baza n'imidari ya zahabu ku buryo bushoboka bwose. Kandi ibyo twanabibonye mu buryo bitwaye, yaba ari mu Bushinwa, yaba ari muri Greece, yaba ari mu Budage, yaba ari muri Abu Dhabi, yaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuko kenshi hari igihe bakina aribo gusa, hari n'igihe bakina bavanze n'abandi. Noneho rero iyo banakina ukwabo bari mu kibuga bambaye, mu by'ukuri bari igitangaza, kuko icyo umutoza yamutoje nicyo bagomba gukina. Ntabwo ari wa muntu uvuga ngo aratekereza ibi, akurikiza uko umutoza yamweretse, niba ari ukujya gutsinda abazi ko agomba kujya gutsinda. Byanga bikunze niba ari ukugera hariya amubwira ati uriruka ntureba inyuma ntureba ku ruhande, we arigendera kandi akagera ahandi mu buryo bushimishije. Ibyo rero byatumye performance zabo kenshi cyangwa se amarezerita yabo agaruka atwereka yuko bafite impano muri bo, ahubwo zabindikiranwe ntabwo abantu baziha agaciro noneho ngo babare kure bitume bakomeza gukora. Ariko icyo nshima ni uko Special Olympics mu Rwanda ni uko yamaze guhugurira ari ababyeyi, ari inzego zacu z'igihugu, ari ibigo by'amashuri kudufasha kugira ngo iryo hezwa uko kubashyira muri stigma cyangwa se kubabuza mu kato kabo bivaho bakabazana mu bandi, noneho bakaba muri community bagakina bakishima bakajya n'ibikorwa bakora, kuko harimo n'abakora imirimo bakanahembwa. Kandi ubumuga bwo mu mutwe rero, wumva ubumuga bwo mu mutwe newe, navuga yuko ubumuga burya ni ubumuga iyo umuntu avutse cyangwa se cyane cyane iyo avutse. Hari ubumuga bw'ingingo, hari ubumuga bw'ibice nyine by'ingingo birumvikana ku mubiri, ariko noneho bo ni mu gice cyo mu mutwe bitewe n'impamvu nyinshi nazo bitabaturutseho. Wasangaga kenshi ndetse umuryango ubipfa wabona umwana waba afite ubumuga mu mutwe ngo nibyo iwabo, ngo bafite za karande, ngo ni iwabo w'umugore. Ugasanga umugabo n'umugore ntabwo bumvikanye kuko bafite umwana bita amazina ngo ni ikigoryi ni ikimara, ibiki nk'ibyo. Nyakubahwa Chairman, ikibazo kimwe tukagana ku musozo, mbese muri iyo mikino cyangwa se muri ubwo bufasha mubaha, turebe ku kintu kijyanye no gukangura ubwonko, birashoboka se ko hari ukuntu ubwonko bwakanguka n'uwari ufite ikibazo gikabije
kora kumutozwa gukina kumubwira utuhereza umupira uriya kumubwira udusimbuka bijya bikangura ubwonko ku buryo ku myaka runaka amazemo ashobora kuba yahinduka umuntu usanzwe muzima muri societe nk'abandi bose ntabwo wenda nabihaye ikigereranyo cya kangahe ku ijana ariko nakubwira yuko kenshi dufite imikino bakina cyangwa se nkuko kumutoza uko yamutoje ugasanga umwana abizamukiyemo aranetiriza muri cya gikorwa wamutoje noneho mu buzima busanzwe arashobora gukora ibintu byose neza wenda icyo atashobora ni kwa kumushyira mu mibare ya yindi yo ku iremereye igizite ariko ubundi buzima ugasanga rwose ameze neza ariyitaho aramenya kwambara neza aramenya kubana n'abandi ugasanga rwose biragenda bimufasha bikamukuru kwa yarameze kubera yuko burya nuko yarameze bigira ingaruka nyinshi kuri we kandi si nawe gusa burya niwe wafata umuntu ukamushyira mu ishyamba akavuka areba uko inyamaswa igenda azivukiyemo ntabwo azahaguruka azakomeza kugendesha amaguru n'amaboko rero iyo umuntu wese umuhaye ayo mahirwe cyane cyane kuri bo usanga rwose bagenda bagira ubundi bumenyi biyongera kandi bikabafasha navuga nk'umukino tugira yitwa boci boci ni umukino bakina barasa ku ntego ni agapira kagendera hasi kandi kakajya kurasa ku ntego ubwo rero usanga benshi bagakina kandi acungana nako kugira ngo atsinde undi mugenzi we abe wegera ya ntego ibyo rero bikwereka ko muri we hari ikindi kirimo kwiyubakamo kuko wamuhaye ayo mahirwe yo gukina nyakubahwa Chairman tugana ku musozo ni iyihe message wa hano noho sosiyete rusange igifata abo bantu mu buryo bwo gutaha agaciro mu buryo nk'uko wavuze ati hari umuntu w'umufite akamuhisha akamukingirana ngo atagira n'umuntu uzamenya ko bafite umwana ngo utuzuye mu mutwe w'ikigoryi nk'uko babyita ni iyihe message waha abantu bagifite imyumvire nk'iyo nyakubahwa Chairman ngushimire cyane Maris TV rwose ahubwo uwo mwanya umpaye ni mwiza cyane jyewe ku bwanjye icyo nasaba community yacu inzego zose ni uko babona yuko abafite ubumuga bwo mu mutwe ari abana nk'abandi ari abantu beza nk'abandi ni uko nababwira ngo nibabakuraho babashyize mu byumba nibabahe amahirwe kimwe angana n'abandi nibabashyire muri gahunda zose z'igihugu nk'abandi niba ari ukubara umwana ukwiye guhabwa irangamuntu nawe nibamushyire ku rutonde nawe abe yahabwa irangamuntu niba ari mituweli nawe najye kuri mituweli niba ari igikorwa runaka mbese ikintu cyose gishobora gutuma nawe yiyumvamo yuko ari kimwe mu bandi mu muryango muri community arimo abavandimwe bamuha agaciro bwa mbere bitavuga ngo reka batekere abagiye ku ishuri batamureba ahubwo niba batekereza nibyo banagombwa banamubanze ibyo nibyo turimo gusaba nibyo dushishikariza ibigo by'amashuri aho bari kugira ngo bakinane nabo bamenye uburyo babakinisha tumaze iminsi tunabitoza n'amashuri hafi 210 ndizera yuko ubu ngubu ari muri iki gikorwa kandi bizabagirira umumaro rero ndumva ari ubwo butumwa nasaba mvuga ngo nibabahe agaciro ikindi n'inzego zifasha abakinnyi abakinnyi minisiteri za siporo minidiki turayishima nibabahe amahirwe angana n'abandi niba bagiye babahe ibyangombwa byose nk'abandi nibagaruka babakire babishimire kiri igikorwa cyiza usanga igihe cyose gishobora gutuma community yacu ikomeza gutera imbere muri byose nawe usigaye inyuma katugushime cyane umwanya mwiza wa Emari Stevi mugira amahoro ndetse n'umunsi mwiza murakoze namwe turabashimiye koze cyane uyu ni Sangwa Deus akaba chairman wa Special Olympic hano mu Rwanda urumva ko yabivuze ati ngo harimo abantu baba bafite ipfunwe ryo kuba bafite ngo bakabafunga we David bakabashyira mu byumba bagafungirana abantu bararenganya mbese icyo utazi ko kibaho kiba kibaho ibaze sumva ubu watu rwose kibaho guhotera abantu ndetse ubwo wibwira ko abantu barwanya ihohoterwa ritabaho ihohoterwa ribaho rega ariko wa muco wacu ntiwemera ko abantu banarivuga niba rivuze witwa nyine amagambo ariko abantu barahohoterwa ibyo kubwira ni ibifatika kandi ntabwo bikwiye kuko nta muntu uhitamo
yaba ari umuga ubonye nyuma yaba umuguvu uvukanwa nta ntabwo haribyo bituma umuga muri congenital uvukanwa hari uburere ditere ukazaza ufite asima n'abavandimwe bose bayirwa bayirwara noneho nkubyo hari nkari nibyo bavuga ko ari umuga buri nkubwo bwa asimatike tuvuge bakubwira ko tuvuguri nk'umuganga uri umusirikare uri umupolisi aba bantu bakunda gukora ahantu aba mwarimu ahantu hatandukanye ukaba uvuga uti nyamarage nigisha rw'imiyaga najyaga muri krize rimwe mu myaka 5 ariko iyo mpamvu ukaba wayisobanura ubwo bakujyanye nyaruguru ngo bagusubize aho wavuye cyangwa bakugumishe bikaba byaba ikibazo nabyo ntibyumvikane ariko ni wowe uza ahantu ujya ukamara igihe cyutagiye muri krize none se umuntu utakubereye mubiri n'ubyo kukubwira kudeploying ashaka utaretse akazi kandi ngakubone nk'aho iyo disability yawe iri bukukure mu kazi hagomba no kwiga uburyo umuntu abungabungwa agahabwa uburenganzira bwe mu kazi ni kimwe no kwabukora muri banki bakakujyana ngo tugwaye promotion tukujyane mu etage ya gatandatu igoye itarema bimayira itarema esanseri kandi hasi naho mu nzu ya mbere hari akazi hatari bukugura atagize gute ubwo umwana wajya mu bintu byinshi by'ubumuga wareba n'amatoilette ubwiherero batagira ibyo amabisi niyo bikiza kuzirikana inzira zabo ariko zinajyamo abantu batabufite sinzi niba bababererekera mu Rwanda ariko bagira umuco wo kubererekera umuntu kuri aya mabisi ya design inzu muri ubwo buryo inzira iracyari ndende uko wabona akazi ariko n'icyo no gutinda babima akazi kandi genza abantu b'abahanga abahanga bafite ubumuga ariko utanakandiraho ntabazi utanakandiraho mugiye mu kizami no kuri mikoro n'ibidukora n'iki byose ariko kubona akazi bikagorana ngo kubona ngo agenda mu kagare nabonye umuntu ejo bundi ku munsi w'ingabo wita wa Kenya niwe wita Madaraka de w'ingabo ubona ujya uri inzego z'umutekano bahita ngukira hashize nk'icyumweru bibiri bawukoze umugabo ufite amaguru atareshya wabivukanye akagira n'akaboko kamwe ya ari mu bantu bigaragaje imbere y'ingabo za Kenya ni umunyamakuru uhambaye ni umucuranzi akabaza no kujongera imipira bamuhaye agatebe ukuntu yajongeye umupira na Ronaldo ntabwo yabishobora urumva akababwira ati jyewe mundeba gutya akavuga uruhare afite mu gihugu ni umunyamakuru uzwi muri Kenya noneho arana performinga ni umuhanzi biri ku rubuga rw'ingabo za Kenya n'ubu wayibona nyine abwira abantu ati ntimuzaze kudukinisha ibi bivuze ntihagire umuntu uzabikora uruhare rwo ruhare ndetse ntagombeshe ko baza n'imidari ya zahabu na hano mu Rwanda ariko ye ese umuntu utabona hari umuntu bita ni inshuti yanjye ni inshuti y'abantu b'ibihumbi biryogo bamwita ndera umugabo ugenda afite umugabo wo kutabona akuriya mugabo ararenze yamaze kumenya ibiryogo byose mu marangi arahita atingeza kwa shangazi ese wabwiwe n'iki arahita atingeza amakoko ese wabwiwe n'iki afite map mu mutwe urumva wowe marise ejide niko bamwita ejide akurusha kumenya ibiryogo abantu baramuzi wasanga yindusha aza abantu aje amajwi yagaza muri farumasi yageze kuri David atamya ngo uri David yagaza muri farumasi nkamujijisha nta ni kuri banki ngo ari kasha ya we farumasi ukumva zikugira mind sensoringa cyane igira sensor hari ibintu babiturenze bari abantu ko ibintu babiturenze ngiye babiturenze hari muri UR muri UR twabanye nabo cyane bagira na hostel yabo itabagoye nko kwa rubivuze hostel nyine na gare etage na hano gifite ama escalier nyine bagamo nyine bohereza iborohereza ubuzima ariko bafite ubushobozi uziko warakubwira ati tugeze hano kuri Bartos Hotel akumva arabizi akatiti niho tugeze yewe kandi ngo ari kuzamuka n'amaguru agiye nko kwigira ruguru aho bita kuri ex-rectora ahubwo tugeze kuri Credo Hotel ati zibwewe ni iki ngo mba amazi yewe cyangwa ushaka urabona ngo ntabwo mbona yuko mba amazi kuko se ugasanga nibyo rwose abarabisetinze mu mutwe ajyaga tubafasha kuko nkatwe itangazamakuru twigiraga ruguru kuri ex-rectora ndahabona hafi no kwabihira voila kandi wasangaga amahome yacu aba hepfo ari muri main campus nyine ugasanga arabeshi tuba twigana turabafasha tukabazamukana ariko akagenda gutira sitori ukumirwa ukavuga imana irakomeye kandi se sha izi nkirebe dufite mu mirimo ugire ngo umuntu amufite uriya yapfa no kukwiba
Ekareka. Agukuriye muri konti. Babare integre. Igiye igiye twe igiye dufata agiye abantu bafata barimo bacura imigambi y'amafuti. We ntiyabibonera umwanya bifite izindi challenges zarahanganya nazo. Nokuri. Unamukoresheje rero yakungukira mu kazi. Nokuri pe. Ako ntibavumva abantu. Reka tujye mu yandi makuru tunashimire Sangwa Deus. Chamani wa Special Epic mu Rwanda rakoze kuduha umwanya we twigire muri mu makuru rero. Warusiko dore warikare ejo nyuma yuko Juventus yagarurire ibice bitandatu harimo iyo bita bitonge mbukuru matende erurindo ruwora ndetse na buhimba ngo byateje magarari kinsha sa kuburyo ngo bohereje za Wazalendo ngo zize zibasubize inyuma byange bikunde byari tegeko nago byari ubusabe no kuvuga nuwasubiraga inyuma nyeka hari bamushyiraga mu rusaso akavuga ati pfire kuko nago uri kugendera ku mategeko yacu ibyo rero byavuye kuki ukekaje ubundi kisekedari bwavuye igisangano icopo rero ngo asize yakoze inama n'abashinzwe umutekano ngo n'abajenerali abakuru ba polisi n'abaki briefing yabahaye nizo bari gushyira mu bikorwa ariko nago biri kubabuza kuganzwa bari kubanesha no David ugendeye uko ino mirwano ya warikari imeze urabona iza gutanga uhe musaruro byumwe ku komande zombi M23 ifite ukuntu irwana ku buryo kutaduha igisubizo nk'icyo ukeneye M23 ifite ukuntu irwana kudavugamo kubiri ishobora kurwana ya devansinga ifata ahantu twayibonye mu gihe cya Kanyabayonga mbega iriya wevu yavuye rwindi kuzamuka Kanyanzare Kirumba gukomeza Mirangi urabona iriya ntambara ntiyihuse nkuko abantu babitekerezaga ariko wonaga intambara igamije kwa advancing ubwo n'urugamba rwa mbere mu Juventus ikora ngo konkaringa no kwafata no kwagira gute ariko undi rugamba rwa kabiri twavuga ko rufata nka 70% mu image ibyo mu Juventus irwanamo ni ugufata ahantu ukashyira ikirindiro bitagasuzuguro ko uwo murwana ugose ukamusuzugura burundu nka biriya by'isake mbwira ukuntu no kwa Madimba batagira umujyi batagira agasantere ka Sake kandi ubukarebe imbere yawe wenda nka kageze gacamo bakaba he ibintu nk'ibyo ngibyo so mu Juventus ikoresha strategy bwo rero abantu bavanga mu Juventus bigiye pinga bari bare muri ubwo buryo bibiri mu Juventus ishobora kujya karembe ikahamara imyaka umwaka itaragera pinga nk'uko kwa Madimba itaragera Sake ariko mu Juventus ishobora gukomeza kajya pinga na komeza ikagera no mu mashyamba ya Warikare niki urumva ntabwo twe tuba turi mu mitekerezo y'M23 kandi zo ni strategies zombi shoboye gufata hani kafata kuko ndakwemeza ko aho M23 ashaka gufata hose yafata yamaze kugaragaza ko yo fapa wari ingabo za Kongo ijana ku ijana ndetse aho M23 ashaka harwanira kafata ari goma yayifata ari bukavu yayifata ari gisangani yayifata ahantu hose M23 yasanga ingabo za Kongo zakwiruka kuko nta distance nimwe zari zakora ngo tuyibone nibura ngo ku ijana zikore nka 20 uvuga uto nazo zakoze resistance hanga njenge nibaza ingabo zako nziza vuga zitereka twintego ahandi twahashobora da niba dukuremo aha hantu Sadeke byayinaniye aha Mercedes byarabonaniye bari abantu gisirikare ngo intambara barayitsinzwe nuko batemera hari abantu batemera nka za Hamas bagukubita bagukubita kubeza kurwana bagukubita kubita kubeza kurwana iyo ntambara yadusaba zose zuko nimeze na Zelensky yaratsinzwe ya mujya gisirikare urumva ntabwo nimvuga ko ndabwo vuga ingabo zako gusa mu rwanda ya none turimo kubona uko ntambara ziri mwise harimo ikintu kizima no gufunga umutwe ntiwemere gutsindwa ubwo niho isigeze nta judgment ishaka gushyira amaho ngaho ni ibintu byigaragaza subira inyuma kuri mu 23 rero gisirikare ndambi kubwira niyo mve bave mu 23 muri politique ku ntambara nta kintu njye nyiveba ariko ku gisirikare nacyo baveba ntacyo mbaveba bitewe n'iyo mpamvu ebyiri ko mbona ko strategy zabo iyo ziba biri vague abira akavuyo nabaveba ko nabaveba gutinda ahantu bakatinza position kuko bica morale ingabo burya bica morale ingabo iri twibaza n'abasirikare babyibaza dukura iki hano Madimba turya amabombe ya leta ntidukuremo sati ntidukuremo mu bambere ntidukuremo mu guhunga urumva dukura iki biriya ndetse bishobora no gutuma n'ingabo zimwe ziruzinga zikaba zibakazi zatinga bakigendera ariko bibaye mu bwo bibaye mu kaduruvayo bibaye mbega ibintu bidapanzwe ariko iyo biri muri strategy z'imikorere y'icyama cya M23 cyangwa igisirikare runaka iki cyangwa kiriya ubwo navuye ku bya mbere byo kuvudukana umwanzi uwo bita umwanzi tugarutseho kubufungana umutwe ibyo nabyo biri mu bigize imbaraga no kumukanga no kumutinyisha kuvuga ngo tuzaturana
ninza gutura aho ngaho nzahama ntaho zankura ukavuga uti niko byagenze gicanga niko byagenze bwiza niko byagenze ukamuha testimony nawe yakwiyeho bagasagaho ko nibyo iyo ni strategy nayo ishoboka kandi mbona ne mu 23 wive bafite cyo yiveba kimwe no ko wave wifata yiruka buryo ufata nabirukanka wabonye ko mu 23 yirukanse cyari gagisiga amapengo inyuma hagasigara be federation ntambara imanze imisi rwana ntitwabivugaga bakavuga ngo iki ko yihuse cyane ikamera nka mukobwa yihuse akarenga wabo ngo rukore mwiza urumva ariko si ntambara irwanye za mabenga za nyamirima nayo hose ntubara kare imwe gukora inama z'abaturage kandi hari ari hafi ya za kiwanja ari hafi ya hantu tuye ari hafi ya za budagana so rero muri make bu 23 ibaye ikora muri ubwo buryo kwari bubiri kandi bukawakinga nitugera bukabyara umusaruro nitugera karembe ukambwira ngo ugo next step step ngo ni pinga ndakubwira ko bitanashoboka nese ko next step ya sake ya ko madimba itabaye sake ko next step ya sake itabaye mu bambiro kandi hari nkambi ikomeye ya munisiko hano tari mara kilometero uvuye kuri rompo ya sake hari na training z'abakomando bafite abatanzania batoza M23 baraturanye niyo mpamvu igihe batubaho udukompora bigakunda ariko isa nk'idashaka rwose kuyikoraho M23 mwaturanye kuri reka kwihorera kandi yanakuvudukana ni bintu bushobozi bwa kurinda yafashe karembe yahirinda abari pinga nagira icyo bayikoraho uramujyo wapinga uramujyo wapinga urakubiye ariko umujyo wapinga no gukubiye umujyo wa Minovu kubiye gake mugire mu bucuruzi David barakubeshye reka nkubwize ukuri ko kinoza batayiretse ehe iriya imwe ya muri rubero bita ngo ni ngorinoza ngo ni nihera rubero habajya kanye bayonga hakaba kaina hakaba kirumba ubanza hahane mirike ko kimirike batayiretse ariko mirike nta kirumba ngo ni umujyi wa mu bucuruzi bw'amazahabu n'ibiki byose ni umujyi w'ubucuruzi ko kibataye ariko ntabwo ari gufata ntabwo ari gufata za mirangi cyangwa ufate ngo zakaje bayonga miriki iri obvious kuyifata kuko napinga yona iri obvious kuyifata ujya he uri kumanuka ufushaka n'ikibuga cy'indege ahubwo oya ifite ikibuga bwayo ifite araka kubuga k'indege ngo gato cyane ariko kashora ko bakabafasha ngo kuko cyo bago tabafasha icyo nkubwira potentialite ziri imbere mu 23 n'inyinshi niyo tuvuze ngigeze ngo yageze kuva mabenga ukomeza nyakarima nyamirima na nyagakoma ngo yafata nyuma hari mipaka naho ikomeye iri potentiel hari kiyaga cya Vicumbi uruva bageze Vicumbi yo hafi ya Rwindi ariko hari Vicumbi yo kuri Uganda bafashe vuba muri iminsi nigeze kukura ko bigeze no kubafata jemo na ko bafashe bagasubira inyuma kuko hari intambara za ugenzi M23 yahafashe ariko ko yahafatuye ibyo tutari twaramenye ubyite ubuhanga bwinshi ubyite ubuhanga bucagase ubyite ubuhanga buke twose nshaka gutukana amagambo M23 ifite ibintu ikora muri strategy zayo ushaka gucanga no gwabusesengo zumeze gute kandi mu kugucanga nayo ifite challenge nayo ifite ibicanga kuko irwaye intambara haziya ujongera politique ujongera diplomatie ushaka gusatira no hari inkambi y'impunzi y'abadeplace bakarara bayitwitse bakabigushinja murumva ibyo byose biza bisanga iki rero biza bisanga ko none se strategy bashinga ngo bwikorere byo zemera kuri mu 23 yagira hani kahareka none se yafashe rubaya mu gihe kigeze siko byagenze kuri na rubaya yamaze igihe cyo yaranze kwifata ntabwo mariga niko bimeze ntabwo mani ko bimeze masisi santres voilà hono no barahagose ubu ngubu kandi hari akarere ubu bari kugenda bahakatira basizemo izikuramo izikuramo nese uzajya pinga masisi santres kizabisigaye hagati nyine yabihambwe na ntuza naho hose uvuga ufite ngungu ufite izo zabihambwe ufite rubaya mbega muri make ugeze pinga sinzi niba bibwiye harinde ubwo masi santre ibisigaye hagati izabisigaye ino ntambara ya M23 nushaka uzaga ko hayirayite kano kantu irimo kurwana mu bwenge bwinshi kurusha kurwanisha igituza n'igifuwa M23 ikoresha ubwenge bwinshi niyo mpamvu uri n'umusesengo uzuje upapira utapfa kubushyikira nta kintu kizakiza M23 uretse ubwenge bya bindi bakubwira ngo umwari mwiza ajya ibwami kugugoranga akahatuzwa n'ubwenge bwe M23 kuko iminsi amara iri dependinga n'ubwenge igenwa n'ubwenge afite M23 rega mu itonde bumenye ijongera nandi Roni irayirasaho muri Springbok Sadeka yamaze kubona endorsement ya Roni urumva FRDC yisikare cya leta
aba mercenaires barava mu bihugu by'ibihangange bikomeye wabonye ko barasumwe Bulgaria igasara byumvikana ko bari muri misiyo za mareta yabo kuki se impfu zabo zitangazwa na mareta kuki se bitangaza makuru bya leta yabo bizi ku mercenaires bwaciwe ku isi biza gusura mercenaires muri Congo isi ntigira kinivu kandi bazi ko bwaracitse ba Blackwater mu America ni maji ebe Ventura ihanganye iyo ushaka kuyiveba urumva ubanje kwibagiza imbaraga abahanganye ihanganye na leta y'u Burundi batangiye guhangana leta y'u Burundi igifite ikiyoboye EAS sibyo kandi n'ubu Burundi ni igihugu cya EAS na Kongo ubwayo ni igihugu cya EAS M23 harakantu ribo kubaganye gasiga gahanganishije EAS ni kubaganya kandi gahanganisha SADC imere nka ryabo yari mu kivu bita intaza ryo ari kubita amato hasi urumva ibyo bita intaza M23 ntago yorohewe ikina irimo kujongera n'isi ikomeye buyo suzugura Burundi ngo ni igihugu ngo ni igihugu cyoroshye ariko ni igihugu cyakuvugira izindi rumironi cyakuvugira izindi muri CPI kikibamo ICC cyayivuyemo bikumvikana se igihugu se cyane so bivuze ngo rero leta kwemeza kose bifite agaciro ka leta dore hano ndimo kubona itangazo ry'abafaransa urumva bya guverinoma y'ubufaransa rivuga ngo iki rivuga reka nzindi kubwira icyo rivuga riravuga ngo riravuga ngo ndabona riravuga ngo France diplomacy urumva ngo République démocratique du Congo reprise de combat RSDPI DPI 25 octobre ngo ni diplomatie mu France ngo muri République démocratie ya Congo mu Rwanda yongeye kuba ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10/2024 ngo u Faransa bwamaganye ko bwamaganye imirwano ikomeje imirwano iri mu kuba ku bitero itewe n'ibitero bya M23 ngo la France condamne la poursuite des offensives de M23 turimo kumvikana iyo bavuze offensive icyo bavuze ufase bwamaganye ubushotoranye bwa M23 kubera ko icyo gihe iyo uri offending urabizi no offending no kumucuma no gucumura ni M23 yabatewe ibunaka ariko nirimo kwitwa kirimo guterwa cyane kirimo no kugira imbere no ifata ibirindiro ntago la France arashaka kureba ibitero byazanye ndo bagabye kuri M23 nshaka kureba aho M23 ngo yari playing ikabirukana twa ubu Faransa bwamagaye ubu Faransa ntago ari igihugu cyagacaka agusumbishije ko bwaje muri ibyo bihugu bitatu byaje gukora inama y'umutekano muri Kisangani yari Amerika ababirigi n'abafaransa aha no n'abafaransa aba bakomeza ngo lo sosero fe ankuru bihagarikwa ry'imirwano ririho urumva ryaganiriweho mu buryo bwa mu biganiro bya Rwanda rigomba byanze bikunze kubahirizwa doit être strictement respecté la France réitère son presse u Faransa buributsa abantu nuko bushyigikiye ubyo biganiro bya Rwanda kugira ngo aboneke umuti w'intambara urambye kuko baravuga ngo réitère son société au procès de Rwanda pour trouver une solution durable au conflit aka karongo gaciye akarongo solution durable ya Rwanda ni iyi iyo Rwanda rukemeye ikibazo na Congo byitwa solution durable bivuye kuki kandi bitajya mu mizi urumva mpabonye ko ufaransa bwibeshya cyangwa bwijisha kubera muri Congo kuganira ko ibihugu ntabwo bikemeye ikibazo mu biyaga bigari byonyine hagiyemo ibindi se ibihugu byinshi byatanzemo umusanzu imiryango se ihanganye yabigizemo uruhare solution durable i Rwanda yahehe ko Rwanda hava ikibazo gato hakemo ikibazo cy'u Rwanda na Congo hatakemo ikibazo cy'u biyaga bigari cyose rede tabara se iyo yabigikemuye sinduzi urimo kwigama ngo yishwasirikare yaramaze ndaje ngo yamatangazo yose urumva ngo la France appelle le parti à mettre en œuvre sans tarder les engagements pris dans ce cadre ngo ibihugu nga France irahamagarira abaganira gushyira mu bikorwa ibyo bumvikanye ni nta gukererwa ukagira ngo hari amasezerano finali yari yasimwa erega ziriya minute dusoma baruhugire baduhereza ntagari itangazo ri finali ni ibiganirwaho ntagari imikono yo kugira ibyo abantu bakora ngo la France ya filime son attachement à l'intégrité territoriale ngo u Faransa bwongeye guhamya ibijyanye n'ubusugire n'ubusugire bwa Congo bw'ubutaka bw'igihugu cya Congo et la souveraineté de la RDC ndetse no la souveraineté iki
nibyo by'ubusugire aroro kera crise actuelle entraîne de graves conséquences humanitaires ngo mu gihe rero kandi ngo gukomeza kurwana bikomeza gushyira mu kaga abaturage la France appelle l'ensemble des groupes armés à mettre en haute interim aux violences pour permettre aux opérations onusiennes on va nyo vira ngo mu gihe ngo bikimeze gutyo ngo France burasaba impande z'abafite intwaro barwana ngo guhagarika ibyo ngibyo kugira ngo ngo ibikorwa bya Ron bikomeze nibyo abagira neza ngo bazanye ngo bakomeze gufasha Ron kandi iri mu barasa bazanye mu buduruburi Ron iri mu barasa operations yene muri humanitarian actions ni izihe ko iratanga ibyo byo kujya no rugero ifite n'imbundi yaje kurasa ngo muri Springbok aba France urwandiko rwabo nakasa mutwe ngo la protection des populations civiles et la réponse à l'immense besoin en dépend nyine ngo kurinda abaturage no kuba ibyo bakeneye byose ngo biri mu burenganzira bwawe ya sida suite so ubwo rero mu byukuri tuvugisha ukuri tutagiye kubeshyana M23 imbaraga ihanganye nazo ni yitewe n'ishinjwa narabikubwiye ngo ibe icyo gifaransa kiba ngo represse et condamné alors que represseur yibereye mahoro ibyo muri Kongo kibuga cyaricuritse sinzi ukuntu abantu bazabigenza ariko bifite umuti byose umuti bifite numwe nokuba icyo bita mu gifaransa sans froid ukamera nk'umuntu wari umutima amenyo ukabareka bakavuga nyine none se bundi ko bavuga amaherezo abaya buse kanya bayonga ntiyafashwe bagatuza ubuse rwaya ntiyafashwe bagatuza nago bifashwe batuza yekumenya cyagihe erega ari bandikaye n'amacenga yekumenya cyagihe ngo mu gihe cy'ingotanyi ngo bahaye ngo briefing nako ngo bahaye katubita nka gasopo waru yoboye urugamba ariwe his excellency Paul Kagame ngo nuramukufashe butare ngo nuramukufashe butare ngo ntago uzamenye ngo ikiguteye cyaricyo ahubwo ndi niwe rero nabikorera icyo ngahita hamagara ngo waru kuri operation za z'amajyepfo ubwo general bingira atahubwo butare mugende muyifate none se wa mugani baravuga gusa n'ubwo ngo ubu tujya dutera imeto tukavuga tuti ubugome fashwe ngo ngamahanga ya manuka ngo yagira wasanga banayifashe amahanga ta. Ego operation nayigiyemo. Iri ya afande pisa bavuga. Iri ya butare. Kandi koko. Nayigiye mirisha. Nahageze nyuma ariko twagiye aho biti mu gako abantu barahazi ubugiri kongoro no kujye ufata umusozi wahuye hejuru. Mohuye ndee. Ahantu hari antenne. Urumva bakomeza mu mugi bari baciye za save. Bari bamarukira za save. Aho biti imbazi zarwabuye. Hahandi kubyuzi bya rwa save niki? Ndahare buzamu karya umuceri. Mu miceri urumva nyine wa kugota umugi nkuri ariko twagomba gufunga umuhanda uva hehe uva igikongoro uriya aho biti sovu urahabona ndahare bisovu ndahare ukomeza uzamuka isovu uri kurekiza za ubasovu ujya simbi ukomeza za nyamagabe za nyamagabe urumva rero icyo nkubwira bano bantu bitabareje mu maso M23 cyo kizayirokora kugibare mu maso kavuga kuti we hano ni wacu niba uri umunyamerika sinatete gizasi sinateye California niba uri umufaransa niba uri umufaransa wigeze umbona i Paris wigeze umbona Marseille wigeze umbona hehe nicyo kintu kizakize mu Ventura udasuzuguye bano bantu n'amagambo yabo nta singiye kukubeshya nta kintu wazageraho none se uratewe bakwisa kuri we ofenda urumva ibyo bavuga ngo de groupe zarume groupe zarume France ivuga ko zizwa amazina ni zivuga kuki se ntacyo yafasa bya FARDC kandi mu mpande zihanganye FARDC ntacyo isabwa se yo yego iri parti prenante mu ntambara FARDC se kirazira kwivugaho ngo ni ingabo za leta ngo ni kindi kintu nk'ibyo ngibyo ngo rekareka ni banakorwaho sha M23 ateye kandi dasome bitabo cyangwa yumve Maris TV ntizakomeza kugitinya abantu cyacha bakanga bari hariya urumva baracyafite mutuno abafaransa se iriya gupe ya politique iriya baracyafite imiteto uri aho ratio potra su mu Faransa harya uri yo bayeze bari ajemira bari ba mercenaire bari mu biraka byo kugenagaza intunze byo gukinagaza abaturage bacu baza iki kibeze kandi yo colonialisme kinyuze mu ntuze mu mercenaire aho se mu 23 niba shyiramo imiyaga cyangwa se burira barasagura nuko natwe tutabimenye asana byo wenda babigira ibanga ntago waborohewe nkako nayo wango ngo bajye barasaba Tanzania bagafatana za mateka zo ariko hari umukomanda nigeze kuvuga nugira icyo uvuga hari umukomanda w'abantu bavuze nigeze kuganira ntaza ko se bari abantu bo mu sene rimwe kabyaramwe muva mu nzara gute yabaga hari azantuze za kibumbu urumva arambwira tureshe David nkubwire amarishaye nako niko banyita
ati kohereza umusirikare kurwana ko iyo tunye umusirikare kurwana no mercenaire atariruka ati ntumenya nahantu anyuze ajyayo atubara gutanga oda yagiye tajyanwe ni save none se bagiye gukora iki abari gushaka save yambwiye se navugira kuri kamera bari gushaka save yarambwiye kuko narashe umuzungu gyewe oya yarambwiye nuko nyine ngiye kufusa nkuvuza ibanga ryambwiye yambwiye ngabo mercenaire kubera ko baba batari wabo ibyabo byose bigendana ku mufuka nkabo mercenaire bibitse muri banka urumva idorari ati batashye batahuka yo minyago idorari ndeko ryumva urumva utuntu twose yakoreye ntanama mopeyi banagira urumva bagenda ibintu byose mu mifuka bagenda imitungo yose bagize n'utubuwate twa diyama ako yaguyeho akubita muri bote mujye ubona bagenda babyimbye yaransekera ari umugabo ugeze kumbwira ngo hariya ngo hamwe bigeze kubakubitira mbushe za kimuka ngo bari bafite amadorari iyo tunote twijana ijana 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 aho yahembwe yose agendana mu mufuka w'ipantaro no mu gakapu inyuma none se ni ari iwabo bamukuye muri gereza bamuzana hariya arajya kwizera iyihe banki kuko ngo icyumba bararamo cya hoteli nta nubwo basi yanasigamo amaze kagaruka se usanga abandi bamucagenza bagenzi be cyangwa erega we akakubwira utanariye cyane na bagenzi be baguhitana kugira ngo bagucaginge ariko izi bintu biba mu ishyamba hariya waba ufite ibihumbi icumi by'amadolari umufuka yarambwira ngo iyo utanze komande ngo ujye kugura banki gafande ngo harimo amamerisaneri umukuru arahari bati barahari atahubyihore akazi tugiye cyangwa turakikorera none urumva amamerisaneri bari mu kazi n'ibyo bagendana nabyo byabaye boro urumva kurasa umumerisaneri ngo niho gucukura ikirombe ariko yewe afande ubwo nta makuru uzongera kumpa ariko umenye ibanga twagiye rero noneho rero imirwano wari kari yakomeje emuve tubyukira rero mu mirwano uyu munsi tariki ya 26 z'ukwezi kwa 10 mu karere ka Maremo aha naho hakaba muri segiteri ya Waniyanga iyi segiteri ya Waniyanga niyo yibasiwe cyane kuko mu burasirazuba bwayo ihanye umupaka na teritwari ya Masisi ndetse na Rucuro na Rubero nayifataho ni ukuvuga ko uturere twose turi kwigarurirwa na M23 yaba ari Karembe werekeza aho ngaho za Granoro twose turi muri Waniyanga rero M23 ikomeje kiriya cyerekezo aho Rubero Centre iza gusigara inyuma ndetse na Butembo bigasa nk'ibisigara inyuma noneho hangayesama n'agakarita hanyuze turere ko ikintu harimo kumva nshaka gusobanukirwa kuri iyo karita yakoreje nshaka kumenya ukuntu wari kare ari menace kuri copo cyane kurusha Butembo nyoherezo yo kata turebe kuko mba numva umuntu ari Butembo ariko agiye kwerekeza Kisangani Fasiroma ariko wari kare ishobora kuba ifite umuhanda w'Kisangani woroshye none se dore ahangaha ari Katobo na Karonge na Buhimba wabonye kwa mugana angana muri wari kare marambwira ati murasirazo kuvuga miriki murasirazo bwa wabonye ko no hari Rubero de za miriki ejo yo ngiyo ubona za Butembo nazo zirimo iyi karita ntago imeze neza nyamara ndi kubona isobanutse dore kuko Katobo ni muri wari kare Buhimba ni wari kare uri kumva na Karambo yego dore ahangaha mo hano epfo ya Katobo Karongi hari Karongi uri rugabaniro uri kubonamo zaki akabati iyo wari kare usa nkugana hariya za Karongi ubuvuga ushobora kujya muri disitirikiti ya teritwari ya Karehe muri Sidikivu kimwe nuko utambitse hushuye wageraho bita muri Maniema neza ariko atanze ibyo twivugishwa wari kare niyo teritwari nini muri Kivu y'Amajyaruguru ingana na Israheli urumva ntituronye amashyamba gupfa kwimeneramo nabyo ntibyoroshye yego byoroshye kuko ntawe gutangira ariko wazababara aha shabyihorera buriya rero ndaza kwishakira ikarita yanjye sibyo akodi ya norokivu hari umugabo uturuka hariya iyo karita ntabwo nyemeye mbere hamirutse kumushaka mbwira ko ari kwa muganga arwaje umuntu ariko bashobora kuba baravuyeyo bamuhamagaye akadusobanura ari ahantu iyo wamusobanura iyo karita ntabwo nayemeye uwo muntu
iyo karita ntago nayemeye ni ntowe ya nyine ari karema ariko se umuntu ufite internet ugira ikintu abura muri iki gihe ukabyara hari ufite internet ufite ikintu yashobora kubura ntacyo wabura ntacyo wabura gusa none nitwa tuganirije ubundi nawe mbwira uti nubwo dukoresha za mapu ntago hamanukura neza nk'umuntu wahavuki umuntu wavuki umuntu uzi gusomeka ari turahamurusha umuntu uzi ibyo bita map reading ntago hamurusha ave byihorere ariko sa ahubwo bavuga uti sabantu menshi bayize izi kumuntu wavukiye aho zina hari akanogo ngeje kubwira David none se uruzi ko mapu manuka ujye ipfiriya mwira centre nkubwiye nugira hanga uruzi kubona inzu y'umutuku mose hari akanogo urabona burakagwamo umuntu wavuki ibyo ngubyabazize ibyo bita karitografi rero mu gusomeka bita we ntakubwira na kanogo akubwira n'igishitse karitografi yarenze ibyo basirikare bakoresha ku rugamba birarenze cyane ariko nyine uko yarenga yagira se yatanda ndamubuze ntabwo nibuka izina nanditseho kuko twarikirwa n'abantu benshi byo murabizi ari benshi cyane n'andi muntu ufite izina rigoranye ibyo byose afite izina rigoranye yes afite izina rigoranye ndi kuryibuka aragakwitara agakwitara n'imbonye ariko katari keza ntacyo kadufasha cyane nta kibazo ariko twikomereze uyu mugabo nibagiye uko nanditseho siko ku munsi dushobora kwakirwa n'abantu nka nimero nk'ijana kandi zose ariko kubwira ati savinga ibyo umuntu abyibuka bazi savinga nyine nawe se wabigira gute shaka abakiriya mu bita abakiriya nabo se bakurikira audience yanyu adukurikira se nabo n'abakiriya agira abakiriya abakunzi nyamara wari karushaho kwinyura mukajya muri chopo ku buryo bworoshye nkeze ibyo ndi kukubwira biregeranye ariko rega bari kari ikora kuri chopo nyine mu majyaruguru yayo ariko kuko hano uzise cyo nakongeraho ngo kubyuvuze kubwa wari kari ifite uturere tubiri wari kari igira secteur ebyiri nako igira iyo ngiyo ya waniyanga ya kabiri yitwa bakano segitera ya kano na segitera waniyanga nizo segitera ebyiri zigize warika rero waniyanga iri muri east niyo ihane imbibi nize teritwari eshatu arizo masisi ruco ndetse na rubero rero ugurumvingi ya wakano yo bakano nayo ubwo ifata ruguru aho ngaho nyine za hano za chopo aho ngaho bavugaga kandi ikaba idatuwe cyane chopo ni mu mashyamba cyane ngayo nguko dukomeza n'amakuru rero yagize ati nubwo bimeze bityo ariko M23 nabwo noneho yagabye igitero mu karere ka Minjenje uba werekeza pinga muri segiteri nabwo waniyanga ni mu gihe kandi n'intambara gikomeje muri maremo ahangaha mu mwaka no gace ka Minjenje ho niyo yagabye igitero naho ubujye uvuga ngo ntabwo bari gushaka pinga ahubwo barashaka nabi cyane kuko ino pinga iri mu nzira zerekeza no Minjenje iri mu nzira zerekeza pinga asubwo Minjenje kaba ari aka santire cyakaba ari aha mafutaro aka santire nyine kaba kavangaza hano za ariko leta ariko nakarembe werekeza noza ariko burya nka karimi kagize gasenyera gasaya leta ya Kinshasa ariyo yikozeho ino ntambara ya M23 ino nshuro njye mbona M23 yarafashe karembe igasubira inyuma niba karagahezo simbizi ariko leta ya Kongo niyo yaje yigize nkaramba mu bisheke ngo twahabirukanye ngo twabakubise ngo twagize gute urumva M23 avuga uti nkabundi buhe mwadukubise sha urumva irongera birukana iyo bicecekera ntibazamura karimi ntibarabihoreye rega buri nyeshyamba kubibwira ngo wayikubise abasirikare bawe ushobora guhita bavuga ku rugamba bati niko ku byumba bakajya bahamagarana buri station niko sha mwebwe mwakubiswe mute n'abo bantu abari sake akabajya ahamagara komanda wahari akabwira fana makenga atari ko bagenzi banjye ko bamereye nabi se bakugize bate karimo kumbwira ngo navuye karembe ngo naneshe urayize genda wongere ufate maze ugira ubona umutekano kuko urumva iyo umwe yivuga imyato muri za kibumba undi akifata imyato hose
barahamagara akavuga ati sha wakoresheje bate aho mugabo yitwa Zefrine umva dafite zina igoye Zefrine gupfa kuryibuka no mudive yitwa Zefri zika duhamagara Zefri twumve ko yadufasha bira no mudive n'ubwo mushidikanya ari mu isaba tu baza Zefri se ntabwo ko Zefrine atari mudive amara Zefri naga ro mudive se Zefri itabara izina Zefri n'ubwamene n'iyumvishije ni yabaye naryo bagiye Zefri nako ndakomeje ndashakisha Zefri n'izina gwizi handitseho Zefri ni Karembe nuko mise nandika mu Karembe nawe itazamo izina Zefri mwa kabyaranwe Zefri ya mwisabato Zefri ni kutita wasangura uyo we gahunda za saa 5 tumwihore so rero tukana ku musozo bwa David tunagana ku musozo navuga kubijyanye na Kinshasa muri komine ya Masina tariki 24 hagaragaye umurambo wa kapiteni wa garde republicaine yishwa nizwe yari kapiteni nyine yitwa rero Rufirweru yakoranye na Joseph Kabila dore ifoto y'ingiyi uyishwa nizwe urumva ko icyo yasize nuko yakoranaga na Joseph Kabila Kuki batazi gusoma ikarita? Kuki batazi gusoma ikarita? Karita iki? Ubwo se wenyine ni nshuti ya Kabila ntashobora kwiyumva. Hari ikintu kitugora yamaze abanyafurika ukaba uri mu kaga ntugire gute. Uwo musirikare undebaho yarakenye. Uraguruka rega. Uguruka ajya he? Eh sawa. Se ni abashuti banje baba ari hirya ipfiye ngiyo za yo kure. Hafi na za Central African Republic avuga ati ahantu tuzava gute? Bakareba uko bahava. Ariko nabajije umukoloneri nabajije umukoloneri muri cyaje kutatega bisi kutagira gute uri muri turi ndavuga se kolore wa ngaho amafaranga ambwiye amadorari niba amajoro hari bayambwiye sanga namafaranga umeze nk'uwo amafaranga ameze nk'ayo umwarimu umuri wo mu kibura mwaka hano mu Rwanda eh wenda simbizi ndavuga se uwo ni ofisiye urumva hano si ni ofisiye ati ni ofisiye ritereke bya hano ushaka kugira ati bya handi ati hano umuntu atangira kugira akafaranga kwiyumva yambaye general kandi mu ngabo za leta akinsha sa bariya mutajya amakuru taruze ipeti ryaho ibona umugabo si ibyo ndi utabona biri abazare ndo biyo tupokaramo bazabikubwira nano uzabaza nabo muri FDS ipeti ryaho ibona umugabo si ibyo ndi buje ntage promoting aho byovyo hari yase kandi nza kuba nayagura FDS nza kuba nayagura ahubwo icyo ngicyo kirashoboka ayibaye ruswa ariko muri Kongo ushobora kuba kubona imyaka 40 ingahe wajya n'igihumbi cy'amadorari kora kwa tagwa general nyine kandi iri furu hehe igihumbi buriya mbabarire nabibaje umuntu uzigeze nabibaje ibintu uzigeze muri Kongo nta mapeti muri Kongo ntagapfa gutangwa abakuru ufite baranayagura ufite igihamya ufite igihamya iyo ufite akantu ukabuzanye n'umuyobozi Kinshasa cyangwa se mu babishinzwe n'iki n'iki numenye uko wanazamutse ahubwo ubwo se urumukene nyine abana kuzamura arapfuye aho baje general yapfuye nugize kubona amuvuga n'uwo kisekedi haya akazi hari yapfuye si yakamuhari muzima bwana marshal dusoza twibutse abantu ko twari kumwe n'ikigo gikodesha imodoka nyamuneka wa diaspora kunze kuza mu Rwanda mudafite imodoka mujye muduhamaga tubahe imodoka kindi tuba turi kumwe na stock ya Ramazan arakwa Ramazan ejo narangiza nshaka kuwafotora muza wakuzanire Ramazan aho gufite ikintu kiswe inkweto zo mu Butaliyani zo mu France za hehe ya nkweto imwe y'uruhu kabisa imwe shobora kwambara imyaka n'imyaniko abagufitiye imikandara myiza y'uruhu abagufitiye amakota amasute agufite za karuvati nziza zo mu Butaliyani hasa ko mana mapenesi imbere yo nuvuga no bibabihari muzajijisha abantu no kuri babihari none ikirenze ibyo rero arafite stock ya mapine ugiye kundusha ha mapine koko menshi ibyintu by'imodoka ariko Ramazan acuruza imyenda zatubwire ndabizo babihari bahamagare kwa Ramazan ushaka ujya kugura mapine meza mashyashya kandi yizewe nibyo twavuze haruguru iyo twavuze haruguru hamaga kuzo 85635944 85635944 aho ni kwa Ramazan. Kindi kare David wafunguye chano ariko sinzi impamvu ngiye utarama link ngo nyirebe. Nafunguye chano bitwa Kigali ugashyira makanya voice nka voice nyine.
bashiramo akanyu kandi Jambo TV ubwo ni Kigali Voice TV iragaragara iri ibiganiro bitandukanye ubwo no nawe wanze kuyipininga oye urumva uramarinki mero kubimbwira gusa byarangiyeho ariko nubwo ntaga yabankurikira nyine hari ibintu umuntu yibeshye yaje muri game kubera abantu barakubwira ati tutarakubona ufunguro cano nta kintu ushaka kumva abo bose babimbwiraga hari ubaze ntanu urakora subscribe ntanu urakora subscribe umuntu agenda avuga ati haye koko urumva ikiganiro cya mbere ugatubona ijana icya kabiri hano ibaze mari shari gukora ikiganiro cya 1400 umuntu akaguha congratulation ngo shango waso ngo warebwe pe okay kuba ngo mari shari no kubera amacano dukorera n'abadufollowing no ukavuga uti sha ariko reka ukavuga uti sezasubira kuri ibi by'amacano ari n'igihe uvuga ngo wafunguye cano nk'umuntu yabyumva akajya gushaka kuri YouTube David Mari Shari ibyo ngibyo ntabwo ari byo ajya ashaka urumva ngo bisaba kugira ngo ubanze basobanure neza uko cano yita bajya bashaka Kigali Voice TV hari ifoto yanjye ibintu byo kujya gushaka hariho iki n'iki ntabwo ariko nitwa naranabyanze bajye kuri Kigali Voice TV bakore subscribe rwose bajye bakora like share ndetse rwose ndaje ibiganiro byiza cyane abanyeshuri ndi mwara wakoze ubusesenguzi rwose uvuga kuri Warikare ndavugana uyu mugabo urya rwose abafite amakuru menshi cyane asosa rero reka dusoze dusoza tubashimire kandi mukomeze kugira weekend nziza nibyo koko Intare Tours and Travel Agents icuruza amatike y'indege ku giciro gito sibyo gusa kandi bajya n'izindi serivisi zirimo nko gukodesha imodoka touring gutembera ndetse n'izindi nyinshi bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza winjiriye neza aho back na kesi bibikorera ugenda ubona ikirenge kigahita kikwinjiza aho bakurira bafite n'ishami hano i Remera munsi ya CSS Zigama ku bundi busobanuro bahamagare cyangwa ubandikire 0780634 Intare Tours and Travel Agents bakora amasaha 28 kuri 28 kandi iminsi yose.